Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma n'abazakurikirira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha kandi abafite ibyifuzo Imana ibabere igisubizo kuri buri cyifuzo cyose kandi abarwaye Imana ibakize mu izina rya Yesu rusenge Imana Turakoze cyane Yesu kuduha umwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe ngwino bane natwe kandi twigishe ngwino ufashe imitima y'abagiye kumva ijambo ryawe nonaha kandi n'abazabyumva nyuma bose uzabahe gufashwa naryo kandi bizababera impamba ibafasha mu rugendo tujya mu ijuru byambaje mu izina rya Yesu amen tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana tubona mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya 7 umurongo wa 33 kugeza 36 dusome mu izina rya Yesu Yesu ahera ko aravuga ati hasigaye umwanya muto nkiri kumwe namwe hanyuma nkajya kuwantumye muzashaka mwe kumbona kandi aho nzaba ndi ntimubasha kujyayo nuko abayuda baravugana bati mbese uyu agiye kujya he aho tutazamubona aho ntagiye kujya mu batataniye mu Bagiriki akaba aribo yigisha iryo jambo avuze niri ngo muzashaka mwe kumbona kandi ngo aho nzaba ndi ntimubasha kujyayo Yesu ashimwe uyu mwanya Imana yacu iduhaye ijambo rikomeye cyane natekereje nyobowe n'umwuka w'Imana ko naryita ngo icyaguha ukabasha kumenya imvugo ya Yesu icyaduha tukabasha kumva imvugo ya Yesu cyangwa se imvugo y'Imana cyangwa se imvugo y'ijambo ry'Imana Yesu avuga aya magambo yayabwiraga abantu mu by'ukuri bahuje igihugu bari kumwe mu gihugu aho ngaho ariko yavugaga ibintu mu buryo bw'umwuka bo bakabyumva mu buryo bw'umubiri Aho nshaka kuvuga cyane nahangaha kuri 15 avuga ngo mbese uyu agiye kujya he aho tutazamubona ngo aho ntagiye kujya mu batataniye mu Bagiriki akaba ariwe yigisha iri jambo ndisoma numvise Imana iri kunshyiramo kurivuga kuko hari abantu benshi bafite ikibazo nk'icyo aba bayuda bari bafite aya magambo ni amagambo atwereka yuko yo utabaye umuntu witeguye kumva nta n'ububasha gusobanukirwa bisaba ngo iyo ijambo ry'Imana rivugwa nk'uku uba umuntu witeguye kumva kugira ngo
Imana iguhe gusobanukirwa. Yesu avuga aya magambo yavuze mu gihe abafarisayo n'abatambyi bakuru bo bari bakoze gahunda yo kohereza abantu ngo bajye gufata Yesu. Noneho Yesu avuga amagambo mu buryo bw'umwuka, abantu bari mu mubiri ntibayumva, ariko uyu munsi Imana yagaruye kugira ngo nawe uyumve. Ese aho ugiye kuyumva, ugiye kuyasobanukirwa? Kuko Yesu icyo yashaka kuvuga ko agiye ahantu akabasubiye, akaba agiye kujya kuwamutumye. Ariko abivuga ashaka kuvuga ko mu by'ukuri hazabanza kunyura mu rupfu rwe, noneho agasubira kuwamutumye ariwe Data, ariwe Imana Data. Aba bantu bo bibwiye ko Yesu ari gushaka kuvuga ko ashobora kuba agiye kujya i Babuloni. Babuloni muzi ko bagiye bajyayo bajyanywe nk'iminyago, kandi babaga bajyanywe mu buryo bubi cyane, rwari urwibutso rubi. Nta n'uwifuza ko yasubira i Babuloni. Akavuga ati ese yaba agiye i Babuloni, ko n'abantu tutabasha kujya? Abandi bakavuga ati ese aho ntashaka kuvuga ko yenda yaba agiye kujya mu Egiputa. Egiputa nayo yari ifite urwibutso rubi, kuko bahakoreye uburetwa imyaka 400. Iyo baherukaga bumvaga bameze urumizi. Bakavuga ati niba agiye mu Egiputa naho ntabwo twagiye birumvikana, kuko amateka ya Egiputa turayazi uko byatugendekeye, uko byagendekeye basokuruza turabizi. Ubwo agiye mu Egiputa ubwo yaba agiye nyine ubwo nta kundi, ubwo niba yaba agiye kwigisha. Abandi bakavuga bati se yaba agiye mu Bagiriki. Noneho hano ni nako bavuze hano ngo aho ntagiye kujya mu batataniye mu Bagiriki ngo abo nibo yigisha. Urumva ko bamwe nyine bababa ko ashobora kuba agiye mu Bagiriki, akaba aribo agiye kujya yigisha. Hari n'abagize igitekerezo cy'uko Yesu yaba ashaka kuvuga ko yaba agiye kujya mu bihugu byakoronije Abisirayeli, kandi aho ngaho nyine ntibabasha kujyayo. Bagira imitekerereze ya geografi, batekereza ibihugu muri ako gace bitagerwamo n'Abisirayeli. Batekereza yuko Yesu agiye kubavamo akajya ahantu hatagendwa, ahantu hatagerwa n'Abisirayeli, ahantu hatagerwa n'ubwoko bw'Imana, ahantu mu by'ukuri hababereye habi batabasha kumukurikirayo, ahantu mbese yaba agiye mu by'ukuri asa nk'avuga ati aho ntibazansangayo. Batekereje mu buryo bwa geografi, bategereza kuri ibyo bihugu nk'uko bivuze, batarashobora kuba aribyo ari gushaka kuvuga. Ariko Yesu si icyo yashakaga kuvuga. Yesu ahera ko aravuga ati hasigaye umwanya muto nkiri kumwe namwe, hanyuma nkajya kuwantumye. Muzanshaka mwe kumbona, kandi aho nzaba ndi ntimubasha kujyayo. Urumva ko yababwiraga ko agiye kuzasubira kuwamutumye ariwe Data, kandi aho ngaho ni mu ijuru. Yesu akavuga ko aho ngaho rero batabasha kumubona, kandi ko aho azaba ari batabasha kujyayo. Cyane ko batamwemeraga nyine, urumva byari ikibazo kuko aho yari kujya mu gihe batamwemera ntibashaka no kuzagera ngo bamubone. Mu yandi magambo, abatemera Yesu ntabwo bazajya mu ijuru, ntibazabwira ijuru uko risa. Yesu avuga
ijambo ry'umwuka baryumva mu buryo bw'umubiri. Niyo tuvuga ijambo ry'Imana nk'uku, hari abaryumva nkaho bakareba umuntu rivuga bati uyu turamuzi, mu by'ukuri turamuzi, nta n'umuntu hatwe, twarakuranye, twariganye, twakoranye akazi. None kuvuga ijambo avana muri kiriya gitabo afite mu ntoki ngo ni Bibiliya, mbese abantu bakayabyumva nk'ibintu bisanzwe, bakagufata nk'umuntu uri kuvuga ibintu bisanzwe, bakagufata nk'umuntu urimo kuvuga ibintu uri gusoma hano byanditswe hano bemprimye, bakagufata nk'umuntu w'umupastori bazi uri kwigisha ibintu ariko gusoma mu gitabo bazi cyitwa Bibiliya, ntibagire ubushake bwo kubasha gusobanukirwa icyo Imana ishaka kuvuga. Yesu yashaka kuvuga yuko hasigaye igihe gito bamubona, ariko ko hagiye kuza ikindi gihe batazamubona, kuko hagiye kujya agiye gusubira ku wamutumye. Uwamutumye ni Imana Data, kandi aho hantu agiye ntabwo abantu batemera Yesu bazahagira ntibabasha kumubonayo, ntibazajyaho ngo bahabone, ntibazamenye uko hasa. Yashaka kubabwira ko mu by'ukuri hagiye kubaho ikintu cyitwa urupfu imbere ye, ko agiye gupfa, agiye kwicwa, ariko namara gupfa ko azazuka, hanyuma agasubira ku wamutumye, kandi aho hantu azaba agiye akaba ari mu ijuru, ahantu abanyabyaha batabasha kujya. Bo batangira kujya mu bihugu, batangira kubona Babiloni, batangira kubona Egiputa, batangira kubona Ubugiriki, batangira kubona ibihugu byakoronije, bareba, bagira amaso areba hafi. Ibintu by'Imana bizasaba kugira amaso areba kure. Imana ivuga ibwira abantu ishaka kubagira amaso areba hirya. Nkavuga ijambo ry'Imana nk'uku, ntundebe gutya, ndebe nk'uku nziye, nk'uku ushaka no kumbona. N'iki gitabo ukagifata, ntugifata nk'igitabo gisanzwe ufite mu ntoki, ahubwo ukishyiramo ko Imana igutumyeho ijambo ryayo rinyuze mu mukozi wayo, kandi ikaba ishaka ko ugira ukuntu ubyumva, kuko ntabwo Imana ivuga ibintu bidafite icyo bishaka kugeraho. Ntabwo Imana ikubwira ibintu bidafite icyo byagukoraho cyiza cyangwa se kibi bitewe n'uko uhisemo. Ibyo Yesu yababwiye byari ukuri, kandi ko byaje no kuba, ariko babyumvise mu buryo bwa kimubiri, ariko babivuga mu buryo bw'umwuka. Agashaka kubabwira yuko agiye gupfa, nyuma yabo ko batazongera kumubona, ariko ko nyine agiye ku wamutumye, kandi aho hantu agiye bakaba batabasha no kujyayo, bo batangira kureba ibihugu by'aho ngaho. Uyu munsi urabwirwa ijambo ry'Imana kenshi. Abakozi b'Imana na barasimbura na bakubwira ijambo ry'Imana n'uburi mu kuryumva. Ariko Imana yantumye ngo shaka uburyo ugira usaba Imana iguhe kugira imyumvire yumve iby'umwuka. We kumva ijambo ry'Imana mu mubiri aho uryumve mu buryo bw'umwuka. Ijambo ry'Imana nirivugwa rye kuza ngo ritambuke rigenda gusa utaryumvise, kandi Imana ifite icyo ashaka kukubwira. Imana idufashe kugira imyumvire yisumbuye, tujye tubasha kumva imvugo ya Yesu, tujye tubasha kumva imvugo y'Imana, tujye tubwirwa ijambo ry'Imana, tubashe kumva icyo Imana ishaka kuvuga. Yesu yacaga imigani ariko ntibyabuzaga abantu kumva icyo ashaka kuvuga. Ijambo ry'Imana rishaka kuvuga nk'uku ukagira ngo ni ibintu birimo kuvuga gusa bisanzwe, ariko Imana ishaka kukubwira ikintu gikomeye kandi kigufitiye umumaro. Icyampa ngo Yesu ajya avuga wumve. Icyampa ngo ujye ubasha kumva imvugo ya Yesu. Icyampa ngo Yesu navuga ijambo ujye ugira amatwi aryumva uko abandi bataryumva. Wumve mu buryo bw'umwuka aho kumva mu buryo bw'umubiri. Aho kubona Babiloni na Egiputa ubona ijuru. Aho kureba Yesu nk'umuntu aho ngaho gutyo umubona ahubwo ari mu bwami bwo mu ijuru ari kumwe n'abamwemeye. Aho kureba isi gusa nk'uko tuyibona imbere yacu gutya, ahubwo urebe no mu ijuru. Mu buryo bw'umwuka tubasha kureba mu ijuru. Imana iduhe kumva mu buryo bw'umwuka. Imana iduhe gusobanukirwa ibivugwa mu ijambo ry'Imana, tubyumve mu buryo bw'umwuka aho kubyumva mu buryo bw'umubiri. Yesu yaje gupfa koko, ariko yarazutse, kandi uko yasubiye ku wamutumye. Ibyo yababwiye byabayeho, ibyo yavuze byarasohoye. Yesu yaje gupfa, baramwishe,
bamubambye hanyuma aza kuzuka asubira mu ijuru ku wamutumye nibyo yababwiraga icyo gihe ntibabashije kubyumva ubwo turi mu kubabwira Yesu wazutse akaba ari mu ijuru ariko nk'Imana akaba abasha kubera hose icyarimwe akaba ari kumwe nanjye ahangaha akubwira ngo tunganye ubugingo bwawe kuko igihe kigiye kuza ubwo abamwemeye azabajyana abageza aho ngaho yabwiye bariya abantu birabwiye ngo ntabwo bubasha no kububonayo ariko yasabye akuntumyeho ngo nkubwire ngo n'umwemereye umwanya n'umwemereye umunsi hari yabwiye bariya ko batabasha kumubona warakubwiye ngo uzabasha kumubona muzabanayo iteka ryose kubw'amaraso ya Yesu yamenye ku musaraba umwemeye wowe bazamubona bakabana nawe mu ijuru iteka ryose aho kubwirwa nk'iri jambo Yesu yababwiye ngo muzashaka mwe kumbona kandi aho nzaba ndi ntimubasha kujyayo wowe ndakwifuriza mwene data mushiki wanjye ndakwifuriza wowe ijambo ry'Imana kuzabasha kubona Yesu no kuzabasha kujya mu ijuru mu izina rya Yesu amen Imana bayimigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha Sana sii